Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa kane tariki ya munani ukwezi kwa cumi bibiri na makumyabiri. Turahimbaza batagatifu Pelagia, Laurentia, Taisi, Artemoni. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Amasomo atagatifu araduhamagarira gushikama mu kwemera. Tugakomeza kurangamira Imana tudasubiye inyuma. Mu by'ukuri urugendo rw'ubukristu umuntu ahoreramo na byinshi. Gusa uko ugenda ni kugomba kwitaza ibitari ngombwa. Ukareba Imana kuko yo ihori kureba maze ugakomeza urugendo utananiwe. Isomo rya mbere turarisanga mu rwapara mutatifandi cy'Abanyagalati umutwe wa gatatu umurongo wa mbere kugeza kwa gatanu. Mbega ngo muraba bapfu ba Kristo bo mu Bagalati. Ninde wabararuye kandi mwareretswe ko Kristo yabambwe? Ndifuza ko mumenyesha iki cyonyine ari ukuzuza amategeko ari no kwakira ukwemera. Icyabahesheje roho ni iki? Mbese mwabaye abapfu bigeze aho ngaho? Mwatangiye ibintu mufashijwe na roho, none mwibwiye ko bizuzurizwa mu ruhu rw'umubiri. Bakristu bavandimwe, muri iki gihe hari igihura n'umuntu cyangwa se ukumva undaje kugusangiza ikibazo akagutekerereza, yagera akakubwira ati kandi umpe mukira ngo warasenga. Byumvikane ko abantu basenga ariko badafite umutima w'Imana. Birababaje rero kubona abantu bahera ku masengesho cyangwa kubahiriza amategeko ariko ubukristu bwabo bugerwa ku mashyi. Badatinya kugira nabi, badatinya kugaragara nk'abagome, ndetse abantu bamwe bavuga ko bene aba bantu basenga bagira nabi barusha ubugome n'abapagani. Muvandimwe, rero isomo nk'iri aho Pawulo wumva ashavuye, natwe niridukebure. Ese none twebwe twaba twaratangiye neza ariko uko tugenda tukagenda dusubira inyuma? Buriya ubuzima bwacu ikibugira bwiza nuko ibyo twagezeho dukomeza kubisigasira no mukwemera. Aho Imana yakugejeje, aho yaguhamagariye, uko yagukunze, nuko kubyibagirwa na rimwe. Gusubira inyuma ku mukristu ni ibyago biruta ibindi. Kumenya Imana maze warangiza ukaba mu bayituka cyangwa mu bayihakana. Kuba umukristu ni ugushikama ukaba maso, kuko Sekibi ahora iruhande rwawe yifuza kusubira mu byo wahozemo. Urugendo rwo gusanga Imana rubamo ibitsitaza. Kubirenga bigasaba kumenya uwo wemeye ukamukomeraho, uko ubyutse ukamuhamagara, uko ugenda ukamwiyambaza, uko ubayeho ukamwibuka, kandi nukuri imbaraga iyo uzimusaba araziguha. Ntuzasubira inyuma rero, wowe wahisemo Yesu, komeza inzira watangiye, nyagasani muri kumwe. Ntuzigire kandi umupfayongo mu rugendo, kuko abo turwana nk'uko Paulo Mutatu akunda kubivuga ni ibikomangoma, ni abafite ububasha, ndetse barashaka gucunshumira umuntu wese ukunda Imana. Nutangira kuba umukristu ntuzabura abaguhagurukira, ariko umenye ko uwaguhamagaye ari indahemuka. Pawulo arashavuye ati mbega kuruhira ubusa, ubonye niyo biba ku busa nyine? Mbese nyine ubaha roho akabakoramo ibitangaza abigirira ko mwujuje amategeko cyangwa ko mwakiriye ukwemera? Rero Pawulo araduhamagarira ubukristu burenga amategeko, kandi ukwemera kurakomeye.
kuko kubaka kuri Kristo. Hari indirimbo nkunda abakarismatiki ivuga ngo nzakomeza nubake kuri Yesu kuko ahandi hose ari umusenyi. Ukwemera kuri hejuru y'amategeko kuko amategeko ashobora kureremba umuntu akiberaho ntacyo apfana n'Imana ndetse ntatinye no gutatira igihango. Dusaba Imana ukukwemera kandi tuyikomereho koko, maze abatubonye nabo bifuze kuyigana. Turazirikana kandi indirimbo yo muri Ruka igira iti Ruka rimwe nihasingizwe Nyagasani Imana ya Israheli kuko yasuye umuryango we. Nyagasani uzudusure, nihagire n'umucaho, urebe ubukene bwacu, udukize maze urumuri rwawe ruturasireho. Naho Ivanjili ya Ruka umutwe wa 11 umurongo wa 5 kugeza ku 13, muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati tuvuge ko umwe yaba afite inshuti akagenda yigana mu gicuku, akayibwira ati mugenzi wanjye nguriza imigati 3, dore inshuti yanjye iri mu rugendo intungutseho none mbuze icyo nyiha. Hanyuma undi nawe akamusubiza mu nzu ati windushya, narangije kuryama n'umuryango wanjye sinshoboye kubyuka. Ndababwiza ukuri, ndabibabwiye, nubwo atabyutswa no kumuhera ko ari inshuti ye, yabyutswa no kuyamubujije uburyo maze akamuha ibyo akeneye byose. Nigeze kugira kesi imwe y'umuntu wampamagaye inshuro nyinshi, akampamagara hafi ya buri munsi akambwira ati ndagukeneye byihutirwa. Muri icyo gihe nari mfite akazi kenshi, ariko ngeze aho ndavuga nti umuntu agombe kuba afite ikibazo gikomeye, reka muhe gahunda. Umuntu w'umusore rwose ukunda Yesu atega imodoka azi kansi, araza yageze ikansi turaganira turabanza turanasenga ndamuzimanira, ariko mbere yo gufata kuri iryo zimano arambwira ati maseri rero hari ikintu gikomeye nje kukubwira. Ati kandi sinjaga kukikubwira nafashe n'amazimano hato ntaza kwibagirwa. Ati nagira ngo ngusabe uzaze kutwigisha. Byankoze ku mutima cyane ukuntu numvaga mu by'ukuri ndari ikibazo yifitiye, ikibazo cy'ubuzima, ikibazo cyo kugisha inama, ariko yari afite inyota ya Yesu. Ni ukuri uwo musore yampaye urugero rw'ukwemera. Hari igihe rero uko umuntu asaba Imana ayizeye bikora ku mutima w'Imana, bigatuma Imana idashobora kwihanganira kutamugirira neza no kutamusubiza. Kuko Imana igira impuhwe kurusha abagira neza bose wahuye nabo. Imana wizera ntishobora kugutererana. Wowe yikomereho, usaba ingabire y'ubudacogora, kandi umenye ko iyo Mana ntihemuka. Iyo Mana izi igihe gikwiriye. Iyo Mana yakuremye mbere yo kukurema yari yaragukunze. Ni gute se yakwirengagiza? Gusa rero turwaye indwara yitwa kurambirwa. Abantu barasenga bwacya bagacika intege bakabireka, ugasabira umuntu wabona bitinze ukareka. Kandi mwazahurukamo yashyuti yewe ndagusabira cyane rwose, cyangwa yakubwira ati narashubijwe uti naragusabiye kandi wari warabiretse. Biratangaje rero ukuntu Yesu ari we usa n'uduhatira kumusanga ngo atugirire neza, kandi ari twe bakene, ari twe tumukeneye. Yesu agakomeza ati nanjye ndabibabwiye, musabe muzahabwa, mushakashake muzaronka, mukomange muzakingurirwa, kuko usaba wese ahabwa, ushakashaka akaronka, n'ukomanga agakingurirwa. Navuga ngo impuhwe z'Imana zirakinguye, ahubwo ntituzi kuzisanga. Imana si umubyeyi gito ngo yakwibagirwa abana be. Yesu aranabigaragaza akavuga ati ese ninde mubyeyi muri mwe umwana we yasaba umugati akamuhereza inzoga,
cyangwa yamusaba igiye akamuhamanyinga niba rero mwebwe muri babi ariko hamwe n'ubu bwanyu mukamenya guha abana banyu ibyiza so mwijura zarushaho ate guhara umutagatifu abamusabye twebwe rero ikibazo cyacu nuko dusaba iby'umubiri ntitukibagirwa n'ibya roho kandi burya usabye ibijyanye n'ubutungane n'iby'umubiri wabihabwa kuko Imana yakuremye iziko ufite umubiri ukagira na roho iziko ukenera iby'umwuka ugakenera n'iby'ubuzima busanzwe bavandimwe reka twizere Imana nta muntu n'umwe wayizeye kuva kera kose kugeza uyu munsi wakozwe n'isoni uyu munsi wa none abantu basenga bahatira Imana gukora ugushaka kwabo ariko twitoze gusaba Imana hanyuma tuyizere ubundi dutuze dutekane twe kubona Imana isa nkaho itinze ngo dushake ibisubizo byacu kandi bitari no mu butungane ahubwo tuyirangamire dutegereze hanyuma ndetse nitana dusubiza uko dushaka kuko yo ibona neza icyadufasha nabyo ntibizaduca intege erega iby'Imana byose ntitwabyumva uko bikwiye hari ibyo hari birenze ubwenge bwacu ariko icyo nzi cyo nuko Imana icyo yabona cyose kikugirira neza ntiyareka kukikugirira Imana rero igukomeze mu kwemera kandi iguhe gushikama no gutegereza wihanganye abihanganye bakageza ku ndunduro nibo bazakizwa umugisha w'Imana uguhoreho urakabaho.